Hano kuri Grand Legacy hano muri no sare turimo hamaze kubera ikiganiro n'itangazamakuru hagati y'ishyamuri ryo pyamaguru mu Rwanda Ferwafa hamwe n'iyi n'abanyamakuru ba siporo batandukanye bavuye ku bitangazamakuru bitandukanye aho baganiraga ku ngingo zirimaze iminsi zivugwa mu mpira w'amaguru hano mu Rwanda haho muri Ferwafa ku kipe y'igihugu amavubi na muri Rwanda Premier League muri zimwe mu nyungu zaganiriyeho rero harimo iyo umutoza w'ikipe y'igihugu Frank Tolsten Spitzler urimo arasoza amasezerano ye uyu mutoza waje hano mu Rwanda mu kwezi ku shingo umwaka ushize arimo arasoza amasezerano yazarangira mu kwezi kukuboza abantu bari bazaba ati se uwitwa Frank azagomba gutoza ikipe y'igihugu president wa Ferwafa akaba ari Munyantwari Alphonse akaba yatangaje ko ari byo umutoza wa Frank arimo baraganira ndetse ibiganiro umwanzuro w'ibizaba mu biganiro uzatangazwa mu gihe cya vuba kitarenze ukwezi gutaha kwa 12 ntabwo ngo zarindira ku kwezi kwa 12 kugera bivuze ko nyuma y'ino mikino ibiri u Rwanda rugiye gukina n'igihugu cya Libya ndetse na Nigeria hazaba hatangajwe niba umutoza azagumana n'u Rwanda cyangwa azatandukana narwo ariko gukurikiza amagambo yatangajwe na president wa Ferwafa ko babona ikipe y'igihugu iri kwitwa neza aho mu mikino 11 iheruka batsinze 5 bagatsindwa 3 ariko urugenje bavuga ko ari ibiri kuko nk'umukino wa Djibouti ntabwo bavuga ko u Rwanda rwabutsinzwe kandi rwarakomeje bivuze ko rwakomeje hanyuma bakanganya n'indi mikino igera kuri 3 bavuga ko ari umusaruro mwiza bishimira ariyo mpamvu rero n'ibiganiro bitagakwiye gukomera hagati y'umutoza ndetse na federasiyo hari kimwe abantu bibazaga bavuga batari kuno umutoza n'ubwo wenda yaratsinda hari abakinnyi b'abanyarwanda asa nkaho yaheje by'umwihariko bakiri batoya ariko kandi banagoye u Rwanda kugira ngo baboneke barimo Hakim Sahabo akaza Rafael Yoke hamwe n'abandi aho president wa Ferwafa bazaga bati se ntabwo byibura barimo baganiriza kugira ngo batazacika intege mu mubwire ko umutoza nagenda wenda muzabazana ntibazatugoye nibongera guhamagarwa ariko Munyantwari yavuze rwose ko adashobora gukora ikosa nk'iryo ngiryo aramutse yinjiye mu mutoreze cyangwa se akinjira mu byemezo by'umutoza ubwo ngo yagiye kumuvangira avuga ko umutoza yahamagaye abakinnyi akagira abasiga abisobanura akavuga ati kana kanamusigiye iki ngiki kandi akagomba kubyubahirwa kugeza igihe wenda babonye ko batakomezanya ariko mu gihe bakiri kumwe ntabwo bamwinjira mu byemezo gusa avuga ko imiryango igifunguye ku Banyarwanda bose ibyo nibijyanye n'umutoza w'ikipe y'igihugu kubijyanye rero na Ferwafa muri rusange cyane cyane kubijyanye n'ibyimaze iminsi bigarukwaho muri rino shyirahamwe byo kubaka ibikorwa remezo president wa Ferwafa yavuze ko mu gihe cy'amezi atatu hotel ya Ferwafa iyi ngiyi hotel kuva 2015 irimo irubakwa igenda ihindurirwa amazina ihindurirwa ibyiciro kugeza no mu mwaka 2024 hafi imyaka igera ku 10 ino hotel itegerejwe ntabwo iraboneka Ferwafa rero ikaba yatangaje ko mu gihe cy'amezi atatu nta gihindutse hotel ishobora gutahwa kera kabaye ubwo gutegereza niba koko ariko bizamera hanyuma kandi anavuga ko u Rwanda rugiye kunguka ibibuga bigera kuri 13 14 nako ubwo harimo ibibuga bine bigiye kubaka hirya no hino mu ntara no mu mujyi wa Kigali harimo ikibuga cya Rutsiro ikibuga cya Rusizi ikibuga cya Gicumbi hamwe n'ikibuga cya hano muri mu mujyi wa Kigali niwo ikibuga cya Ferwafa ariko kizubakwa hariya iruhande rwa Ferwafa kizaba ari ikibuga cyiza gishobora kwakira imikino ya shampiyona ibyo bibuga bine byose bikaba bizaba byabonetse umwaka utaha hagati bivuze ko umwaka utaha nako umwaka wa shampiyona 2026 2026 u Rwanda ruzajya gukina iyo shampiyona rufite ibindi bibuga bine bishobora gukinirwaho shampiyona ikizaba kiri Rutsiro ikizaba kiri Rusizi ngo ni ikipe Espoir n'ibizaba yageze mu cyiciro cya kabiri icyo gihe ndetse n'ikibuga kizaba kiri mu mujyi wa Kigali nyine kuri Ferwafa tutibagiye n'ikibuga cy'Igicumbi byose bizaba byabonetse hejuru y'ibyo bibuga rero hari ibindi bibuga bigera ku 10 byo bizubakwa na FIFA ku nkunga ya FIFA ariko n'ibibuga bito bitari binini cyane nabyo bikazaboneka ngo mu gihe cya vuba nk'uko ubuyobozi bwa Ferwafa bwabitangaje hari n'ibindi byajya byibazwa rero ibikorwa remezo bavuze bati ariko Ferwafa mu minsi twumvise ko ikipe ya Rayon Sport yatewe impaga nako yanditse email isaba kwa kujya mu gikombe cy'amahoro ariko email ngo ntiyaboneka Ferwafa yongeye gushimangira ko iyi email ntayo yabonye ariko ko bongereye amatariki yo kwiyandikisha kugira ngo amakipe menshi yaba yongo ya avuga ko yanditse email ntiziboneke ndetse n'ataranditse aba yashe kwandika kuko bashimangiye ko amakipe 27 mu cyiciro cya mbere cya kabiri n'icya gatatu ari yamaze kwiyandikisha kuri ubu ngo gukina igikombe cy'amahoro kandi ayo ngo ntabwo yari arimo Rayon Sport hamwe n'andi makipe nka polisi amakuru dufite nuko polisi ishobora kuba ngo yanabonye uburenganzira bwo gukina yanditse ibaruwa nako isaba gukina igikombe cy'amahoro ku mugoroba ku munsi w'ejo bivuze ko na deadline yari yarangiye ariko nayo ikaba iri mu makipe agomba kwemererwa kuko wongereye igihe cyo kwiyandikisha hanyuma kuri mpaga y'ikipe ya PLFC umunyamabanga wa Ferwafa asa nkaho yavuze ati APR yari ihamye ubwayo ati yemeye icyaha yemeye amakosa kuko yanahagaritse abakozi bayo by'umwihariko team manager wari ushinzwe kera kintu ati rero twagomba gukurikiza amategeko kandi ndakeka nta cyabaye hari n'abahagaruye ibintu byabaye bavuga bati ariko ikipe ya Mukura igihe yangirwa gukina umukino wa Justin na Rayon Sport kuko hari abaye Super Cup hagati ya APR na Police federation yaje kubishimangira iravuga ati ibyo bintu ntabwo byaba ari byo ati ubundi normalement
wasabye ikintu iyo wanditse usaba ntabwo ukomeza kwitegura utaremererwa ati kuko uba wasabye nyamuko yari yasabye kuki yakomeje kwitegura twebwe ku bwacu ntabwo twumvaga ibyo kandi yagombaga kubanza ikabona igisubizo kandi igisubizo barakibonye ko bitazakunda izo ni ibyo bagiye batangaza ndavuga ubuyobozi bwa Ferwafa mu bindi rero byagarutsweho mu bantu hagati ya Ferwafa na Premier League muno minsi minsi yashize no kuri no kuri igihe twagiye twandika makuru ko Premier League yahaye niko kuvuga ngo ni ritima tumo ibwira Ferwafa ko irimo irayihombya amafaranga ko mu gihe cy'iminsi 5 nibitayisubije kubijyana no kuyifasha kubona ubuzima gatozi biza kuba ibindi bandi ko umuntu yavuga ko niko banditse bati muduhe igisubizo mu minsi 5 turayibahaye kugira ngo mwakose byatuma tubona ubuzima gatozi Ferwafa president Ferwafa sanko wasetse avuga ati ariko ati kireka ni abantu bitiranye ibintu ubundi Rwanda Premier League ni nk'aga component cyangwa se ni nk'agace gato mu tugize Ferwafa kuko izo n'abanyamuryango 16 muri benshi bagize Ferwafa ni nk'urwego twashyizeho ngo rutegure rukora ibintu bibiri cyambere no gutegura championa ariko ndetse no kwitegura ngiye bakoze fixtures yaba kuzishyiraho haba kuzihindura bagomba kubanza kubaza Ferwafa hanyuma icya kabiri kikaba gushaka amasoko ari n'ibyo bavuganye n'ibyo gushaka abantu baba batera nkunga nabyo bigomba kwemezwa na Ferwafa bakaba ari no bumvikana neza ati ibyo ngibyo ni nk'urwego rwacu rero ntago wakumva ni nk'umuryango umwe ntago wambwira ngo umuryango ngo dusanye ibazo n'umuryango runaka ariko bavuga ko bagiye kuganira nabo bakareba uko bana biha umurongo ko kubwabo ntago bumvaga ko cyaba ikibazo kuko ntago abantu bari kumwe bagirana ibibazo ni ibintu byinshi byajya bitangazwa rero muri kino kiganiro n'igitangazamo kuko kizakomeza kugaruka aho ubuyobozi bwa Ferwafa basoje bihamagarira abanyarwanda bose kuzitabira umukino u Rwanda rufitanye na Libya muri uku kwezi kwa 11 umukino w'umunsi wa gatanu wo gushaka itike kujya muri Kane umwaka 2025 umukino ufite icyo uvuze kuri no mikino kuko u Rwanda rugomba kuwutsinda niba rushaka kuguma muri no mikino no muri iri rushanwa no kuzakina Kane nyine nyuma y'umwaka 2024 rwahitabiriyemo naho ubundi rero twebwe kuri Yes Sports ubwo turacyahari natwe tuzakomeza kubakurikiranira turanabakure cyane ku bintu bitandukanye ndetse tukaba tunabararikira gukomeza gusura n'izindi mbuga nkoranyambaga zacu yaba kuri Twitter kuri Facebook ndetse no kuri Instagram ushobora kandi no kudukurikirana kuri waishataka.com igihe akadomo rwa ukareba andi makuru yose agezweho mu Rwanda no mu mahanga.